Nese nimba hari ministeri y'umuco ari gukabona abantu bose bari kwambara ubusa bari kwambara poketi bari gutingana. Ufasha ahantu kugira ngo byemerwe ko wafashe nuko naru nibyemera. Sibyo? Ngo ngo Putin ntago yakora ngo igihugu kitwa Donbas. Icyo gihugu nticyabo ngo bisaba ngo hari undi muntu wabyemeje runaka. Kera rero warafataga kahita nta kibazo cyane. Uretse abaturage bose ukabaha imirimo bagakora ukajya bagura ibintu ikibazo cyavuka ari gute. Ikibazo kivuka ivuze ngo ibi byose ni ibyabo. Nese twese dukora nta ndyane tugirana hari ikibazo iryo faranga. Abamisiyoneri bakoze propaganda. Nuno hazi ideoloji y'abakoloni. None aba president wa Afrika rero burya niyo yaguje niyo World Bank vuze ati twamugurije miliyoni y'idolari nta rumwe ari yimugera. Evariste yarabivuze ejo bundi. Evariste yatwibwiye ati ngiyewe ntabwo nshaka ko banguriza biciye muri banki kuko bakuguriza miliyoni ugafata sisa. Insomva ko uyu muntu yatumbagiye ari umwe ngo ariko amafaranga bahari. Ahubwo reka bayagire bake Nako tugize abapolitisiye barezo nibi bakanaliza situation bagende ku buzima bw'abanyagihugu ngiyembo ni mbya aba bantu 54 bawe Afrika bumvishe ko Afrika ari yabo igomba kubaho nayo Afrika yabo. Abasuje abadukurikiye kuri Randa TV nkuko bisanzwe nibasoza ni andi bugingo. Uyu munsi turi kumwe n'umusesenguzi akaba geopolitician analyst Kofi Niyonkuru. Kofi Niyonkuru inkuru mbongeye nagusobanuriye nagusobanura amazina yanjye ndumva ntari nzi kuyazi nge nitwa Niyonkuru Kofi Niyo nkuru nakubwiye ko ari izina ryaturutse yuko icyo gihe mvuka niyo nkuru yariri mu rugo. Nyine ni yego. Yari inkuru yuko navutse. Neze iyo umuntu yavutse ku mbuga si byo babarimo ngo ah ngo yabyaye ngo yagize ate. Donc inkuru yari hari nuko navutse. Are. Niyo mpamvu nitwa niyo nkuru. Ariko Kofi. Hari umuntu ambwiye ngo ngupinga Imana ngo tuzi ko niyo nkuru ngo ari Imana niyo nkuru. Oya ntangiye nago mpinga Imana. Ubundi wizera Imana? Kuko burya ubundi ngiye Imana kurinyifata ubundi twe ngiye Imana ahubwo iri hejuru y'iyanyu mwe muzi. Imana yawe? Kuko ngiyewe nemera ko ari imbaraga yakoze ibintu byose tubona. Kuko uyu urebye isanzura ukareba izuba uburyo rikora ukareba uburyo imibumbi izenguruka nayo igira gute ukareba ibi byose bimwisanzwe mbe ukareba iyo setup itagihinduka hari imbaraga yakoze ibintu bibi ariko iyo mbaraga ntago nzi nimba yitwa Imana ntago mbizi nge nemera ko hari imbaraga yakoze ibintu byose tubona ariko ntago nzi nimba yitwa Imana urumva nge ndabarenze mwe mwafashe Imana mwumva ko muyizi mugira ngewe iri hejuru iyo ntayo nzi. Nta rugo yamaye n'ubushobozi bwo kwitekereza. Nimba utabasha gusobanura ukuntu isi idahanuka. Biriya bya Newton ngo force biraze birahagije. Nimba udashaka gusobanura ibyo, ni impamvu izuba rirasa rikagenda. Donc iyo shema. Ukabona mu mibumbe yose izengurutse isi ariyo yonyine ituyeho abantu. Ukumva ko ibyo ngo byikoze. Ukaba udashobora gusobanura impamvu y'ibyo bintu. Imana wayimenya gute? Ikindi cya kabiri. Mwe muravuga ngo muri abakozi b'Imana. Imana ifite ubushobozi bwo gukora ikintu nk'izuba. Ikaba ifite ubushobozi bwo gukora ikintu nk'isi tubona gutya. Mars, Jupiter. Wowe Imana ikeneye amaboko yawe ngo ngukore iki? Kuki uvuga ngo uri umukozi wayo? Yakwanga muri si Imana yangaje he? Ongeraho ko nawe yakuremye. Oya nje umuntu uvuga ngo umukozi w'Imana uzambwiye hano Imana yigeze yangaje. Kubundi Imana nimba ari yandi nyica inakwiye ko Imana nuvuga ngo hari imbaraga yari mu isanzu ntange ndi part of isanzu. Ndi muri ibyo ngibi. Ntago nzi nimba ari yumwe mwita Imana mbega ntsimbye ahantu mwabikuye. Mwe mwafashe nuvuga ngo mwafashe iyo mbaraga twe tujugunya aho hejuru ntitwikoteho. Gusa tuzi kwibaho mwe murayururutsa muravuga ngo murayizi ngo yitwa Imana. Ahantu yigeze ivuga izina ryayo.
Donc umuntu nta kintu ashaka gukorera Imana, Imana nta nta mukozi igira. Ubundi simwe mu byita ngo ni umukozi w'Imana, nta hantu yigeze imwangaje, ntamwe ntaho tuzi. Wayikorera iki mu byo yakoze? Ntiwarema umuntu, ntiwarema inyamaswa, ntiwakora umubumbe nk'uwo, wakorera iki Imana kugira umukozi wayo? Reka dutangirire dukomereze naho ngaho mu munyo. Wenda mbere yuko dukomeza, hari abantu batangije bigisha abantu Imana aribo bamisiyoneri, baraza nyuma y'ibyo bakoze haza kuvuka abantu bamwe biyita ngo ni abapanafurikaniste. Abenshi mukaba musangiye n'uko kuntu mwumva ibintu, baba bavuga ko abakoronizateri nta kintu kizima bazanye, nabo bamisiyoneri n'iki byose, bakatangira kuvuga ko Afurika igomba kuba dekoronize, mbega ibyo bintu bigiye bitandukanye. Kofi, wenda mbere y'uko dukomereza aho aho cyane, banza usuhuze gatoya inshuti zawe, ubundi tujyanirane mu nzu. Mbo nk'uko bisanzwe abantu bitwa Abarundi, impirimbanyi z'Abarundi aho ziri hose, ndabasuhuje cyane. Ndateganya kujya Burundi mu kwa gatandatu, ndakeka aribwo stade intwari izaba yuzuye, ndumva ariyo deadline ibihaye. So ejo bundi narayisuye iriya stade ngi Burundi, narayisuye. Noneho nasuye na Bujumbura, Bujumbura bari kuyubaka biteye ubwoba. Siko buriya ngiye namaze iminsi itatu ngende u Burundi n'amaguru, nabashije kubara inzu 34 z'amashansi mbona iyo stade intwari. Bivuga ngo ngewe kwa impamvu nagiye mu Burundi, babizi haba bavuga ngo hari raporo ngo Burundi ngo burakenye, ngo nicyo gihugu cya nyuma gikenye ku isi. Ikintu navuze ni rero iki gihugu mbigendere ndebe nimba ari byo koko, kuko narebaga mu Rwanda nkabona Abarundi bafite amodoka ateye ubwoba. Iyo ugiye hano mu biryo urabibona ikimodoka giciwe giteye ubwo uhita ubona iyo kitero plaque ya Kongo abarinda undi. Ndavuga ni rero si ibintu Burundi bukinye gute ndeba abantu bafite amafaranga kangari. Niho navuga ni kanje kuri tere y'Uburundi ndeba. Ndagenda mara iminsi itatu ngenda Bujumbura n'amaguru, mbona amazu, mbona bari kubaka amastade, mbona imihanda. Ndavuga ni se Burundi bukenye gute ubundi? So iyo stade rero nyibona bayita stade intwari. Nigeze kubona ba reverie ndi kure bavuga ko mu kwa gatatu ishobora kuba yaruzuye. So nzajyayo kwitaha. So Abarundi rero ndabasuhuje aho muri hose, n'abandi bantu bumva ikinyarwanda mwese turabasuhuje, abantu bakurikira ibiganiro byacu turabasuhuje cyane. Reka dukomereze rero aho twari twagiye. Ubundi wowe ubona umurimo w'abamisiyoneri wa mu mboni zawe, umurimo w'abamisiyoneri umeze gute? Bo abantu bitwa abamisiyoneri rero, ubundi abazungu baje mu bice bibiri, haje abamisiyoneri n'abakoloni. Noneho burya muri Afurika kuntu byari bimeze, abamisiyoneri baraje biyokipa la vie sociale, nuvuga ngo baraza babanza bo biyangaje mu baturage, nuvuga ngo ibintu bya gakondo barabanza babyigiza, imisengere, kuvura, ibiki byose. Mbega batwereka ko ibyo bintu twirirwamo bidafite sens. Ibyo byo gusenga ryangombe, ibyo byo gusenga abanyabingi, ibyo byo gufata imiravumba ngo ni umuti, barabanza batwereka ko ibyo ntacyo bivuze. Noneho bazana ibyabo amadini, ugusenga kwabo nize kuvuga ko abazungu atari bazanye amadini. Niyo nakubwiye ibintu by'imisengere abanyafurika twarabihoranye, kuko hari ukuntu twe twumvaga Imana muri twe. Nuko gusenga ryangombe twabaga tuzi ko turi gusenga twe, ariko ryangombe abantu baba muri gakondo cyane twavuganye bambwiye ko batamusengaga ahubwo ubundi guterekera ni ukwibuka. Ariko noneho hari ibintu bamubwiraga bazi ko azaye bakorera, bakamusaba ibintu runaka. Ubundi gusenga ni uguterekera mu yandi magambo. None abazungu baravuga ati mu muryango umwe muterekera nta sens afite, reka twebwe tubahe Yesu wacu mu Roma bari muzamuterekera natagatifu ngo gaburihere ibintu nk'ibyo by'icyuka, aba ari byo bazana. Noneho kwa kuntu twivuriraga indwara zisanzwe bavuga ati iyo miti yanyu nta kivuze, ibyo by'imiravumba n'ibiki byose reka twe tuzane ibinini tugire dute. Mbega batwereka ko ibintu twe twirirwamo ntacyo bivuze, ariko basanze dusenga.
nuko babizanye muri station bakazana iyo mana yimuzi bakazana Yesu yumuza ariko natwe twa dufite kuntu dusenga ni mpamvu ngiye nemera ko amadini arabazungu bayazanye bo babise muri station bazana ni sengero ariko twe twarasenga aba missionaire bamaze kuza babisashe neza bateguraga abandi bantu bazaza biyokipa politique bo bitwa abakoloni Donc basa abakoloni basanze umuzungu twara mwakiriye tumwemera tuzi ko twe ntacyo tuvuze abazungu ari bo baretse None nibaza nabadutegeka tuhita tubakira tutiwe tuburana ko twamaze kumva ko abazungu barenze Nuko nguko byahise bigenda abamisiyoneri baje bari baje gukora ikibanza cy'abakoloni Koko rega uvuga ngo ideoloji zanye isaba propaganda mbere ya ideoloji haza propaganda Abamisiyoneri bakoze propaganda none haza ideoloji y'abakoloni yicara aho ngaho ibita biraninga buriya reka nkwereke y'abakoloni baza kuza batarabanje kuturoga abamisiyoneri ntabwo bari kudukoloniza ngo bikunde bakoze platform abandi baza bayicaraho mu ngingo rero tuteruye uyu munsi decolonisation se niyo twakabaye tuvuga cyangwa twakabaye tuvuga demissionarisation twakabaye tuvuga decolonization kuko abakoloni baje abamisiyoneri akazi kari karangiye bagiye uvuze ngo uri update n'umukoloni nujya kumurwanya urarwanya umukoloni nabwo urwanya undi wagiye kera kandi waharuye ikibanza mu missionaire ariko uwo nguwo mukoloni uramutse umufurabye wa missionaire undi we yagiye kera we yari ijyanye akazi ke karangiye itagenda Uvuze ngo yirukanye uwo ngo wakwisanga usubiye kwa kundi warumeze imbere. None ugatangira kubaka umuco wawe wahoranye. So decolonization rero yakunda ariko yakunda hari ibintu bibaye ntabwo yava mu ijuru. Decolonization yakunda hagenda bite iyo myumvire irimo bya bindi bise ko byazanywe n'abamisiyoneri. Ese iyo ngiyo niyo izakira icyo kintu cya decolonization. None decolonization kugira ngo ikunde rero nuko abanza akaba ikintu bita panafricanism sibyo panafricanism nicyo gikoresho twakoresha turwanya decolonization tukabanza no tukemera ko natwe turi abantu hagati yacu tugakundana ntituryane nkuko byahoze kera ihira kera hari by'amajenoside wumvaga kera mu myaka ya kera cyangwa ngo wumve ngo hari intambara ngo zakizoze ngo zo gufata ibitaka n'ibiki Bega ibintu nk'ibyo. Kera ahubwo ari bwo habaga intambara abami biga. Ariko byabaga ari ibintu by'icyuka mbega ntago byago bimwe ngo hano ngo turakase nahacu ngo mwe nimuzahaza. Ngo muzaza rukoroni yabikoze cyangwa ibiki. Donko kera habaga intambara yego z'ubutaka. Ariko iyo wafataga ahubwo bizi ko ari uwahambuye umuntu nawe ashaka kuza kakwaka. Sibyo ubitandukanye n'ubu ngubu rero. Ubu ngubwo uratera None ugakenera n'abazungu ko bakonfirima ugakenera n'ibiki byose ko bikonfirima ibyo bintu. Nko ngo ufasha ahantu kugira ngo byemerwe ko wafashe nuko naro nibyemera. Sibyo? Nko ngo Putin ntago yakora ngo igihugu cyitwa Donbas. Icyo gihugu nticyabo ngo bisaba ngo hari undi muntu wabyemeje runaka. Kera rero warafataga kahita habahawe. None iyo habaye hawe rero ukuraho umwami gusa abaturage akaba bawe gusa ntunabice. Niko kera byagendaga. So none rero vuze intambara za cyazo ufatana zabaga ari icyuka no kwica umwami handi baturage ukabihorera ubu ngubu rero kugira ngo ibintu bikunde neza nuko twabanza tugakoreka ita panafricanism none panafricanism rero kugira ngo ikunde nayo nayo isaba mezia ntago nayo yikora nuko leta za Afrika zose ikora 54 sibanza zikumva ibyo bintu Nubu natwe tuba turi kuri za kamera tuvuga ngo ubundi ntabwo turi bo. Ibyo bintu bigira ari uko ari undi wabikwisa ubundi. Yaguhaye platform. Ariko abapanafricanism nta platform bafite. Nk'izo abantu bakurikira YouTube ni bangaye muri Afrika. Ku buryo umupanafricanist najyaho ari bubwira abantu bakumva. Ikindi kandi abaturage bemera ikintu yereye leta ikirimo. Leta yagihaye vari nibwo abaturage bacyumva. Nyamwe ubona za genocide zishoko nuko leta iba yabyamamaje abaturage babonye ko ibyo bintu bikenewe
umuntu kugita iki ntashobora gukora genocide kireke yari itariyo yayiteguye ikakora propaganda y'ibyo bintu na panafricanisme rero impamvu itagera ku ntego ni kwihora ku bantu kugita icya nta leta y'ipanafricanist ibaho decolonisation ti yashoboka gusa igihe Afrika yose yabaye panafricanist ehe abreta zabyemeye apana abantu kugita icyabo nk'ubu nkanje ndi mu panafrican ariko ntibiraninga kuko nta lobby mfite nta platform mfite nta size populaire mfite ibyo rero bigira leta niyo yajya muri ibyo bintu urumva rero ibyo bintu nubundi ni nk'aho ibigambo by'icyuka ubundi urebye panafricanism panafricanism ni icyuka kuko nta platform ifite yaba nzima yajya ikima rukoreta iyifashe nayo ikayifata niba ari icyuko ngo na decolonisation nisho nkungu bureta za Afrika nta leta nimu zasanga ivuga ati reka dutegure urubyiruko ku buryo igihugu cyacu kitazafata amadeni bidonko usanga nta proje ziteza imbere urubyiruko zihari abo ugasanga bafashe ideni ngo bazishye imyaka 40 nivuze ngo iyo myaka 40 nigiye kuza bazahura bari kubazuga ntabwo ashobora kuvuga ati reka nkuru urubyiruko ku buryo myaka 40 rero tutazarufata amadeni ntabwo ashobora kubivuga ahubwo wafata ideni azishyira imyaka 40 nicyo nari nkubajije niba panafricanist cyangwa panafricanisme bigaragara ko itashoboka kubera ko amareta atayirimo ndetse n'abayobozi benshi batagaragaza ko bayihaye support decolonisation irashoboka mu gihe amareta yatarabyumva ko Afrika igomba kwigenga ntabwo byashoboka twe tuzaguma tuvugire kuri YouTube tuvugire hehe wenda agira abaturage bake batwumva ariko nabo ntabwo bafite ubushya rw'ibyo bintu kw'ibyo bintu bisaba ngo leta ibige se nta bundi buryo bushoboka habaho decolonisation Icyambe cyo decolonization banze umve kuko yango ishoboke no kwakwamamaza ibyo bintu. Kabanze kumvisha abanyafrika ko nabari abantu bagomba kwibesha kandi nta n'ikintu Afrika ibuze. Abantu turahari, resources zirahari. Uri kumva? Akazi twagahanga. Ikibazo kivuka iyo leta idashaka ibyo bintu. Step ya mbere nuko ujya kumva leta iravuze ati Afrika igomba kwigenga tugategura urubyiruko ruzigenga mbega bagakora structure y'urubyiruko ruzakora igihugu kitagendera ku madeni ariko ntanu muri Afrika ntanu uzasanga bategura urubyiruko sundi ubwo sokurota ibintu n'ubundi bidashoboka ari igihugu kibaho byashoboka gushoboka byashoboka ariko nyine nako ko bisaba process ku isi yose ari igihugu kibaho ubwo buzima butagira amadeni No, hari abantu bavuga ngo Amerika ngo niyifite amadeni menshi ngo ku isi. Amerika gufata amadeni twese turabizi ko itaba yabuze amafaranga. Icyo bintu mwese murabizi. Ahubwo Amerika amafaranga yayo irayastoka ikayaguriza ibihugu bya Afurika niyo mpamvu ujya kumva ngo babahaye miliyari ngo babahaye miliyari. None ikaguza muri bya bihugu bindi yo ayo mafaranga ikayakoresha ama business ni urumva iri kunguka hano habiri. Yatanze amadeni muri Afurika azunguka. Nawe iragutiye ayawe yashiye muri business nari marunguka niza Amerika ihombi umuntu umva ko Amerika iguze amafaranga yaya yabuze uwo sindi kumwe nawe Amerika yabura amafaranga ikamena amafaranga mu ntambara buri kanya buri kanya yo gukoresha proje zayo ikayaguza kandi na nesa Amerika si ifite World Bank uwa Amerika yakuguza amafaranga idafite muri World Bank nibi kugujije miliyoni ukeka ko nta muri World Bank nta yafite nuko kujya yunguke habiri aya ifite ubwayo irareka mu ikayaguriza ubugu bya Afrika ikabiguriza bazunguka muri iyo myaka 40 nyine none se aya mafaranga umva ngo igihugu cyafashe ngo kirisha myaka 63 se yavana muri banki z'abanyamerika IMF cyangwa World Bank urumva agiye mu kazi kandi aherekejwe na influence iyo bagoya amadeni bari n'ibindi bagusaba ushobora no kubaha amabuye cyangwa ukabaha ibiki urumva barungutse na wa wundi nibajya kuguza n'ubushinwa no bakayaza barayashyira mu nganda zabo ntabwo bayastock araninge yongere yunguke nese umuntu ari guhomba iki ibindi bihugu byo bihomba iki ko n'ubundi nabyo biguza bikaba none umunyafrika uyu muhaye amadeni ngo azishye imyaka 60
ukabona no narwaye amafaranga yamenye mu rugiruko ngubyirura ngo rukora inganda rukora akazi rugire gute umwe amafaranga urumva bazahura bari mu madini nta bihugu bya Afrika ujyumva ngo byagujije kugira ngo byishyure ide amafaranga ntabijyamenwa amafaranga nyine banzu nsobanure hari bihugu uzumva ngo byagujije kugira ngo byishyure ide bivuze ngo ayo bari bagujije ntago yagigeza ajya mu mishinga y'abaturage kuko yaragiye mu mishinga y'abaturage basora bakishyurizo bakishyura ibyo bintu uwamenye yaragiye he none aba perezida wa Afrika rero burya niyo yaguje niyo World Bank ivuze ati twamugurije miliyoni y'idolari ntarumbwa ari yimugera Evariste yarabivuze ejo bundi Evariste yatwibwiye ati ngiyewe ntabwo nshaka ko banguriza biciye muri banki kuko bakuguriza miliyoni ugafata sisa ngiye ndashaka ko bazajya bayanyihera mu ntoki bakayamuha ari miliyoni otherwise ntabwo azayafata ubwo ntari kurota amafaranga azakugera hatanyuze muri banki mu bibi bizagenda aha ubwo rero icyo Evariste agomba gukora niki nuko ayaguriza ayaguza abantu ku giti cyabo nk'abakire runaka kuko Amerika yigurije amafaranga bica muri World Bank nimba ari miliyoni watse burakira wisa desa bara ari ayarobi cyangwa ibiki nima Evariste bavuze ati ngiye mvuye muri ibyo bintu ngiyewe nzajya nyafata mu ntoki buzuye bivuze mu byukuri aya madeni tuba twumva ntago azi ariko bayafashe nicyo babivuze Evariste ngiye arabihishuye nganyumve none none yandi make yufashe nayo ntuyashoye mu rubyiro niyo mpamvu uzaguza kugira ngo wongere wishyure Afrika kugira ngo ibeho nuko leta z'ubwazo zabyemera ko ibyo bintu perezida yarabivuze Evariste Evariste ngiyewe nakubwiye ko Burundi ari igihugu nkurikirana umunsi ku munsi yarabivuze rwose sinzi ari inzu yari mafungura y'intara gutyo aravuga ati abazungu bakuguriza amafaranga ayo bakugurije si yakugeraho ati ngiyewe nzamfata ide nako rije mu ntoki ryuzuye yarabyivugiye bita bimushyira kuri na bya bideni byose duhora twumva ngo ibihugu byafashe ntabwo abageraho yuzuye icyo babivuze n'izo wumva Afrika impamvu itabaho ni amareta yumva ko atari igihugu ari ay'abazungu bahora mu madeni bahora muri lobby bahora aho ukabona ntabwo bakurubyiruka nari mubajije ngo decolonization izanyura muri politique cyangwa izanyura muri mu madini kuko colonization utangira wagaragaje ko abamisioneri baharuriye abakolonizateri neza cyane ubundi fondation nyayo yo kudecolonize cyangwa kurandura imizi y'abakoloni yakabaye inyura hehe yakabaye inyura mu madini cyangwa yakabaye inyura mu nzego ziyobora none se umuntu ubukomeye mu gihugu ni umunyedini cyangwa umuperezida si igihugu kijyagenda neza iyana bishatse cyagenda nabi bivuze ngo ibi bigomba guca muri politiki ikibazo cy'amadini wowe wabonye ari iki gituma uvuga ko imana yabo ni imana yawe ubona ubitandukanye amadini ikosa yakoze ni ukutwibagiza gakondo yacu ibyo twebwe mureke tushaka kubyo twagira amareta ya Afrika ni ibintu byose byapfiriye ariko yibona Biden ahamagaza ngo US Africa ukabona abantu bose baragiye harwa agenda abapadisi agenda abaperezida ibyo bijye bikweka ko Afrika intayi hari ibaze kujya mu mwamikazi apfe mu Bwongereza isi yose Afrika yose n'izi byose bishirire hari ya hafi abaperezida bose bajyeyo oya ariko gutabarana ni umuco kandi nyamara amagufura apfa nta muntu nta muzungu ngiye nabonye inkuru nziza apfa ntabwo nigeze mbona abantu bahuye nese urumva ikibazo atari abanyapolitike ikibazo ni amadini so ikibazo cya Afrika ni politiki ya Afrika ntabwo si abaturage babinjije s'environnement mbi si iki byo ni abapolitisiye batazi ngo Afurika ni iki ibyo bintu batazi human right nk'uko wabivugaga decolonization
duhere ku muco wabikomoje uravuga uti kimwe mu bintu colonisation yibasiye no mucurimo umuco kugira ngo ube decolonize abantu bivurishe bya bikakarubamba bavugaga bafate ya miravumba n'iki byose se ubonaho ubu bukoroni bwatugejeje ibyo bintu bishoboka ku muntu yafata igikakarubamba kumva koko ko ari mukire yajya muntu uza mu miravumba yagira gute ibyo bintu ukurikije aho ubukoroni butugeze ubona decolonisation y'umuco ishoboka mba wundi kimwe mu bintu bigira ngo igihugu gikoresha kugira ngo cyemerije n'umuco urimo nkureka ngo urugero nka Amerika nka kuno kuno ubona abantu bose bambara amapoketi ukabona abatinganyi bari kwiyongera ukabona hari abakobwa bambara ubusa ku mugaragaro ibyo byose n'umuco w'abanyamerika uri kugenda wiyongera so ibyo bintu rero kugira ngo bicike nakubwiye ko hari leta ziba zifite ministeri z'umuco nuko izo ministeri zashaka za uburyo umuco w'abazungu usohoka hakinjira umuco w'igihugu oru ubushaka kumara umwaka ko nta event nimwe iyo ministeri ikoresheje ngo yerekane umuco w'igihugu nimba ubona abantu bose mu gihugu bari kwambara poketi bivuze ngo ministeri y'umuco nta kintu iri gukora nimba ubona hari abakobwa bari kujya ku mbuga bambara ubusa bivuze ngo ya ministeri nta kintu kandi ukabona ihabwa bije niyo mpamvu nakubwiye ni kuyanga ibintu byose bikunde nuko leta yabanze ikabyuma kuko nifite amafaranga nese nimba hari ministeri y'umuco ari gukabona abantu bose bari kwambara ubusa bari kwambara poketi bari gutingana ubwo koko urumva arindi wundi wabica atari leta leta nibanze yumve ko igihugu ari niyo Afurika mbega usanga ifite amareta atazi ko igihugu ari icyayo ugasanga nyine hari ministeri y'umuco ariko ntakikora nta mafaranga bimvista mu muco w'icyo gihugu ngo ngukore nuko ndabukuye ngo bikemuke nuko leta zamena amafaranga mu muco wazo ko nabivuga ariko ubundi byakunda ko uyu muco w'abazungu tubibagirwa byakunda nese sari ibihugu bidafite uyu muco nko muri za Switzerland uzasanga nta muntu wambara poketi hari ibihugu bikomeye ku muco wabo uzanyereke mu Bushinwa umuntu ugenda mu handi kabutorenda nuko nguko no hijya no hino hari gusanga bigifite umuco wabyo ariko nyine bisaba kubanza kwabyumva kwa ibyo bintu urabihuza ute na education background abantu bahabwa mu kwiga niba umuntu yagiye akigira muri Amerika ese ni ngombwa babanze bamunyuze nko mu ngando kugira ngo yongere agaruke cyangwa mbere yuko agenda akaba yahuganyura mu ngando agasinyira kutazatakaza umuco mbono none ibintu by'uburezi byo ibihugu byacu birakennye ntago ushaka gukora uburezi bwo rwego na Amerika nibyo ariko dutangiye aka kanya mbega twumvise ko Afurika none ivutse one day one time natwe twazagira uburezi nk'ubwo abanyamerika cyashoboka so ngerewe numva ko kujya tugira uburezi iri foko tumena amafaranga mu burezi kandi tukayikizera ubyirwa ko nirurangiza ayo mashuri leta izabafasha kubona imirimo kuko nimba leta ibasha kurihira umunyeshuri muri kaminuza ikamura wenda tuvuge miliyoni 20 ari za spending iyo leta ibashije kuzimuha narangiza amashuri kumuhebye ngo atangire umushinga byakunanira waramuriye miliyoni 20 umve byiri ntiwazibura ngo uzimuhe ngo ati ngaho ugenda bwa bumenyi wize bwa uhere kuri izi miliyoni 2 ngo haye nimba warize civo ugire gute nimba warize ubukorikori ukore uhere kuri izi miliyoni 2 ntibyakunda uyazibura ariko leta isora abanyeshuri kajugwe ntabwo imenya sise babonye akazi bakora ibikindi wakareka babirangiye twebwe rero nuko twamenya ngo abantu dusohoye hanze bari gukora ibiki bizatuma barirana barumuna ba atari leta izaguma kurira abantu gusa muri ntuza wakomoje ku bintu bisa naho bifitanye isano na farumasi ubona wenda ubivuga nahise nibonera bano bavuzi bitwa ba gakondo
ngira ngo nawe uje ubabona iyo urebye bino bintu bakora ubona bishura kuzagera ubwo bigera ku rwego rw'aya mafarumasi tugenda tubona bon nigeze kubona muri covid no muri covid ejo bundi muri Tanzania no muri Madagascar bari bakoze umuti wa covid ariko none byakubitanye nuko ikintu gikonfirima imiti kuri isi ari OMS y'Abanyamerika ngo nibwo wemerwa kuburyo nawe yubukoze ngo ntabwo yemere kuha abaturage OMS itabyemeye kandi muri kuba umuntu agakira iyo bamenye ko uwo muti wawe ari muzima ugiye kuba abaturage bo batawushaka ngo ntago babyemere kuburyo ushaka no kwasiga ubuzima kubera iki Afrika ntirabaho nyine ubusanga mu president nimba agiza kuka koko Afrika yabo ugasanga birimo wenyine ntago Afrika yose ishyize hamwe ngo imufashe nimba mu president runaka avumbuye umuti w'umunyafrika kuki aba president bose badashyigikira ibyo bintu kuko mwese buri abazungu iyo babonye ko mwisize hamwe ntago buryo babagiteje akavuye bateza akavuye babonye ko mwitandukanye umu president wa Afrika ugize gutya akavuga ati tureka Afrika nayibeho nta numwe umufasha akahitarangira gutyo muri make numva ikibazo kiracyari kubayobozi nibo bazaza kwemezwa si iyo miti nimba Magufuli avumbuye umuti cyangwa president wa Madagascar irifo ko Afrika yose iti igura iyo miti ikavuga ati ni wo wacu mwese mwagurutse ninde waza kubarasa ufi ibyo bintu ni ninoza nese abazungu iyo badutezemo akavu cyangwa bakoresha abazungu cyangwa bakoresha abirabura n'ubundi nkata ibyo bintu uramutse ufashe uwo muti utemewe warangiza ugasanga koko harimo kandi wa weme muri Madagascar bari bakoze umuti bwose wa gakondo uri kuvura abantu OMS irabimenye itivuga mu bihagarike ntabwo muti wemewe ariko bavuze ko ari ubushakashatsi ugomba gukomeza ugakorwa hoshya babagira ngo ahubwo bari bo bayikora bonyine bo ariko buriya nk'aba president 54 bose bagufasha wowe bati uyu ni wo muti wacu bose bagahaguruka nkuko bose bagahaguruka bajya gushyingura umwamikazi cyangwa bajya muri US Africa miti nabo bagashyikira umuti bose bakawushyigikira Biden aho ngahita hava cyangwa bahita bava muri ibyo bintu iyo babonye ko mwisize hamwe batari bubabashe bahita bava muri ibyo bintu ariko iyo babonye ko mwazazamye mutari kwihuriza hamwe bahita binjiramo bakabatatanya mwese kuryo bahamagara president n'ushyigikira urapfa babatera ubwoba donc Afrika impamvu itaraninga nuko abayobozi ntabo barabyemera ntarwo ikibazo ari na Biden iburyo cyangwa makuru cyangwa ndi iyo urebye systeme y'ubuzima ku rwego rw'isi uburyo yubatse ubona kwemerije cyangwa kwinjiramo kubwo buryo wavuze abantu bivuragamo kera abanyafurika cyangwa kuba abanyafurika batangira kugira inganda z'imiti bakoze ubwabo ubona byoroshye gupfa kubinjirira cyangwa kwinjirira iyo systeme y'ubuzima hari buri kugira ngo ikintu gishoboke no kubanza ukacyumva mu mutwe wawe ko gishoboka gishoboka kuri tere yo mu mutwe wawe cyashobotse impamvu bidakunda kuri tere nuko mu mutwe wacu bitarashoboka nimba abantu bakera hari umuntu wakera umvaga ngo wumva ngo yagiye kwibagisha igifu nta bifu bagiraga se ubu hari imiti ya gakondo yavura na sida uri bumva ariko ngo dutegereje ngo bizava muri OMS none iyo tubitegereje bituma tudakora na ya research nyamara ibi niyo si imiti yose niva mu byatsi hari umuntu utava mu byatsi ntitubifite si ibyatsi oya n'amashyamba menshi aba muri Afurika kuruta ubundi se iya miti OMS zira laboratwari za OMS ntiziza gukura imiti hano mu mashyamba ya Kongo n'ibiki byose siho bakura ibyatsi ibi laboratwari bya Bill Gates ntibiza kuyora ibyatsi muri Afurika nese ubisekuye ukagera gute ntabwo uwo muti wavamo ariko ngo wemerwa nuko ngo twawemeye natwe tukabyemera ngo nibyo iyi covid kuyivura ntibyari ibyatsi ufashe tungurusumu n'indimu n'ibiki byose ukabivanga na byaki byose ntago wava umuti wa covid Tanzania baba babikoze mwabibonye ariko ngo dutegeze ngo ibinini ngo bya Bill Gates Kofi twegereza umusozo turareba kuri decolonization noneho mu gice kijyanye n'ubukungu
ubukungu bwa Afurika mbere ya colonization bwari bushingiye ku nka bushingiye ku butaka sibyo ufite inka nyinshi bikaba bimeze uko nguko ubu none aho ubukungu bugeze busige bushingiye ku biceri n'inote n'amabanki yubatse ubu buryo umuntu wabaga afite ifamu y'inka nyinshi cyo giye bagafite ubukungu ubu noneho ufite account ibyibushye akaba afite indi mitungo runaka ubu ni ufite ubukungu uravuga ko ubukungu bw'abanyafurika bwari bubayeho mu icyo gihe abantu bahana inka ubu noneho ubukungu bushingiye ku kugurishanya ariko kera umuntu yarakurebaga akavuga ati wowe koshi giye kuguhindurira ubuzima bita kugendera nk'inka 20 hariye kandi ubuzima bugahinduka koko hari n'umusore umwana ngo basanze aho ijambo rigombi turi ryaturutse ubara umwami yaramurebye aravuga ati uyu mwana nta kindi akeneye ngo abaze umugaragu aho ngaho ati uyu mwana ryagenda bite umwana kugira ngo aveyo kereka bamuhaye ituri uwo mwana bahita bamwita rugombi ituri icyo gihe bivuze ngo byarashobokaga ko umuntu bamubona ubuzima bugahinduka ubu noneho twinjiye aho kugira ngo wowe niyo waba ufite miliyoni kugira ngo yimpe ari uko ngira icyo mba nagukoreye ari uko mba namaze igihe runaka iyo ekonomi yari imeze mu icyo gihe abantu bagabirana bagira bate n'iyi ekonomi y'uyu munsi ubona iyo decolonization hari ahantu ibyo bintu byazahura mba mu by'ukuri iyi sisiteme y'amafaranga abazungu bazanye ni nziza kurusha bira twahuraga mu by'icyuka ngo guhinduranya ngo umunyu ngo isukari ngo nimbuzanye ngo umuceri ngo nguhe ibiki byeze byari kuzubaka itaje ryayo byeze byakubaka gari ya moshi ryayo byakubaka kaburimbo ryayo mu by'ukuri kugira ngo tugere ku iterambere riri civilize nuko dukoresha iyi sisiteme y'aya mafaranga tubona ahubwo biba ikibazo iyo uzanye mu mururumba ukabona hari abapolitisiye runaka bumva ko ngo business zabo zose zibi zabo gusa aho niho havutse ikibazo undi amafaranga nta kibazo cyane uretse abaturage bose ukabaha imirimo bagakora ukajya bagura ibintu ikibazo cyavuka ari gute ikibazo kivuka iyo uze ngo ibi byose ni ibyabo nese twese dukora nta ndyane tugirana hari ikibazo iryo faranga ricyo ryadutwara ikibazo kivuka iyo uvuze ngo nguri isoko ngo ni iryanjye gusa buri yuvuze ngo iyi business yose ni yajye buza abantu ubuzi bujije akazi bari kuzatungwa n'ibyo bintu wenda ukaza ukavuga ati wenda tuvuge nimba ari nka service yo gutwara moto taxi moto wowe ukaza ukavuga ngo yihaye umuntu umwe wenyine niwe mbegego yemere niwe nyiri ba motari ni moto zose zimu yongo niza ibaza abantu bose bari gutungwa na moto ubujije ubuzima ariko nubundi za moto ntabwo wa muntu umwe azazitwara nubundi azabahakaza none se nimba nkoreye 5 motari yawe nyakira yose ibya byose ntumfataho 2 nkaguha 3 wowe icyo kintu uri mura aba 2 se ntabwo ari kuzubaka inzu mu myaka runaka ayo ngayo twaye nindaga kukubazaho wumva ibyo uri muranenga ni capitalisme ari naho nahe oya ngiye kukubwira ngo niba umuntu afite kapitali yiwe eh yemereye gukoresha abantu mu bintu byose biraho ngaho kandi muri capital na capitalisme habaho na competition sibyo abantu kuvundagura n'urusha imbaraga handi ku isoko akaba ari bucuruza ibyo ni ibintu bizwi sibyo muri socialisme niho handi nakubwiye habagaho yuko umuntu akugabira habaga ari nabyo abakera ba mbere y'ubukoloni babayemo niburi kunenga nyine capitalisme kandi ariyo turimo ukarangiza ukavuga ko nani kintu itwaye system bazanye muri make ariko ni igihugu bitumvira igihe bakeza i Buruseli hari kompanyi za taxi 500 muri Buruseli umuntu ashobora kuba afite taxi ebyiri ikitwa company donc meya wa Buruseli ntabwo ashobora kuvuga ngo ni nge ngutwara abagenzi hano gusa buri muntu wese ufite tagisi avuga ati ngiye mfite tagisi imwe kampani yitwa gutya kandi akajya ka Buruseli rero n'ukuntu kangana karimo kompanyi 500 za taxi nta muntu wigeze yiyahira isoko wenyine
Uburi gisi capitalism neze kugira bavuga ati nimba ari ubuhinzi buri muntu wese umva ashaka guhinga se ububirigi ufite abakire bangaye muri babakire 10 tuzi kwisa ububirigi kendereyo GDP per capita y'ubirigi usko uburusiya butarusha amafaranga ubirigi ndavuze bufite abakire bangaye asundi kucyumva ko umukire aragomba kuba ari umuntu nabo tujye kureba igihugu nese kuri kuri ububirigi mu bakire tuzi kwisa ububirigi ntago burusi yarusha amafaranga ndonko kuki se wumva ko uyu muntu yatumbagiye rumwe ngo ariko amafaranga bahari ahabwo reka bayagire bake bayagire macye ariko ari bose sije cyaba cyiza ahubwo kurusha ko umuntu umwe yatumbagira aho umuntu abasha gutumbagira biba bigaragara ko niba yarakoze cyane akabigeraho n'undi wese wakora cyane yabigeraho mubirigi nta ntu zumva ngo mukeru ngo atuka mubirigi kuko ho bari abaturage bose bagakora muri byo bintu gusanga bafite amafaranga ajya kungana nta muntu umwe bahaye agaciro ngo ni wowe ugomba gukora wenyine ngo ni wowe uzamuka gusa kuko nkubwiye ko kompanyi ya taxi nta muntu wayihariye ibya GDP y'ububirigi uri murazana ishobora kuba inakomoka ku bintu bibye hano muri Afrika warubize mu barabyibye muzaza mwese ni ikosa ryawe se uyu muntu akwibye bari koza irye cyane iryawe mu gihe cya colonization nese ubigorye bari bo cyabari twebwe nakubwiye ko ibibazo byose tugira nuko tudafite abayobozi bazi ko Afrika ari yawe se kofi ubu kabavutse nese nari ubu bya Afrika byagazeho niba bikubi nibabyi ikibazo kimwe uvuka hari umuyobozi mwasinyenye kontra ko azita ku mibereho yawe nese ngiye mba nzi ko nimba igihugu gifite abapolitisiye bagomba gukora ubuzima bw'igihugu ngiye ntegereza ibyo bakora kuki urinda utegereza wowe ukora iki hari igisirikare mba mfite ngewe ibintu byose ngese hari umwanya wa politike mba mfite hari agenda se nageje ku baturage ngewe kuri wowe akazi kose kaba muri ngewe ngiye ntegereza leta nzima ugakora iki nibeshaho n'izi nakora iki gihe iyo nibeshejeho cyangwa ikunda hari hari nabigira kamaro uko kwibeshaho ni gute niko twavugaga rero sibyo ibyo abayobozi tubireke turebe uruhare rw'abaturage muri decolonization uruhare rw'abaturage ntarwo umuturage burya nta n'iki nta n'ikibazo ajya agira ikibazo kigira abapolitisiye kuko naguye ko umuturage nta gisirikare afite nta ntwara afite nta rubi afite nta misoro we arayigwa ngo ntuyimuha ikibazo kikiba mu bapolitisi nago ya rugero rwa covid ngumo nese umuntu utaravuze ngo agapfuka munwa yigeze apfusha abantu ni yapfusha abantu benshi kurusha bari bakambaye Central Africa nta gapfuka munwa ntuza yigeze azana tuwadera ubuse ni wapfushije benshi kofi ndako tugize abapolitisi ba rezo nibi bakanariza situation bagende ku buzima bw'abanyagihugu ngiye mbona ibintu byagenda neza usoza decolonization kuri wowe irashoboka ryari gute decolonization uvuga ngo kuvanaho ubukoloni byashoboka ari uko umupolitisi uri muri icyo gihugu mbere na mbere uvuga ngo umuprezida abyumvishe ko Afurika igomba kubaho none icyo gihe yabyumvishe akora mizire zose kuko niwe tuba duha imisoro asetinga plan z'uburyo ibyo bintu bizava mu nzira niyo mpamvu nabwiye ni njye abapolitika niyo twaba igihumbi mu gihugu runaka cyo muri Afurika ariko twaba dufite umupolitisi uri hejuru aho utumva ibyo bintu ntabwo byaraniga aba bantu 54 bayo ba Afurika bumvise ko Afurika ari yabo igomba kubaho nayo Afurika yabo twego abaturage tuba dutegereje ibyo bo bahise ibyo bintu bizashoboka ryari pa aka kanya singuye ngo byashoboka kuko hano muri Afurika ari abantu badashobora kuva ku butegetsi kandi bigaragara ko badafite umurongo wa panafricanism barahari benshi singuhaye icyizere Decolonization yaraje idafite ubutegetsi ikaboranira ikabubona ukabumbwira ngo
panafricanisme niyo yakora decolonisation niyo materiere decolonisation nayo nibidafite ubutegetsi kandi kugira ngo ishobore kudecoloniza ikeneye ubutegetsi ni kirimira akora kugira ngo ibone ubwo butegetsi mbere yuko utekereza decolonization banze nimba panafricanisme yo yashinze imizi sirahane koko njya numva nka bya njya numva muvuga ngo ngwinzira ngo igera mu ijuru ngo ni Yesu bivuze ngo utamufite ntaho za mbere yuko tugera kuri panafricanisme irahari dukunda afrika mbere na mbere afrika irahari twayishinze twagize abayobozi bazi ko umunyafrika nawe ari umuntu atagomba kwicwa kuko abonye ibyo nimba ubona ko bitaraza decolonization wiyibagirwe ngo ntiwajya mu ijuru udafite ngo Yesu ibintu by'ikibuka ntazi ibyo ari byo bivuze ngo ikintu kizaza gukuraho colonisation gifite intege nkeya kuruta colonisation uko yaje abazungu baranze biinvestisi imbaraga zose sinabwiye ko baje mu bice bibiri urumva twe kugira ngo twijandure ibyo bintu twe dukeneye na step zirenze ize byiri nuko twabanza step ya mbere kuko twagira abayobozi bakunda Afrika step ya kabiri panafricanisme igashinga imizi step ya gatatu tukabanza tukipakura bino byose ngo byaro ningo byakingo byawe yemesi ibintu bega bya USAID tukabyipakura Afrika nibwo yatifuka ariko inama twasaba Biden nawe twamugisha inama twasaba Biden ni cyumita human right uburenganzira bwa muntu koko batimbere kuri icyo kintu ho twabagisha inama tukabagisha inama ku kintu bita demokarasi kofi wabubizi ko human right ari ikomoka muri Afrika uburenganzira bwa muntu iyo titre ngenzi ko ari abazungu bayamamaza ariko ntago ari bo bayizwe yavuze kukise ari bo bayikurikira yavukiye mu hano muri Afrika mbere y'ubukoloni mbere y'ubukoloni yavukiye igihugu ntabwo ndi kukibuka neza ariko muri Mali niho bari bafite icyo kintu Amerika yakibonye nyuma ya Mali nese ubwo ni ibigo ry'icyabaza ubwenge nyine urumva niyo mpamvu nakubwiraga ntabwo abanyafurika bagomba kujya kwigira human right hariya kandi abanyamerika aho bayigiye tuhaza nese mba bigaragara ko twebwe itagihari kuki tuta nize ubu n'ubwa mbere wumvisha umupapa abaza umwana we ati ni wambwiye ikintu ntumve ko kuba twagize imbere ngo turi bakuru muri ibyo bintu ushobora no kwigisha umwana agakurusha ngende umwarimu urabizi njye nshobora kubaza umwana ati iki se kimeze gite kuko nubwo ndi umwarimu ntago tuzi ibintu byose byo ku isi umuntu abashobora hari akanabazi wowe utakazi kandi umwigisha reka tugushimire murakoze bari badukurikiye namwe ibiganiro byacu nakagaruka turabakunda sawa.